Kaze kuri mwese nshuti bakunzi ba Radio TV umurage ivugira hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika amahora abane namwe. Ni Radio TV umuragenje ni Jose Ruhumuriza. Nyuma y'uruzinduko rw'umugaba mukuru w'ingabo za FRDC General Celestin Mbala ubwo aheruka kwitura ku kiziba yaganiriye n'abantu batandukanye yabanje kuganira n'ingabo ayoboye ndetse anaganira n'abaturage bamwe na bamwe. Bagiye bamusaba ibintu byinshi bitandukanye twagiye tubibageza hano kuri Radio TV umurage harimo kuba yasubiza abaturage mu bice bahunzemo ibi akaba yarabyemeye nyuma yo gusubirayo yasizeho abantu hari abashobora gukurikirana ibyo bibazo biri kubera muri komine ya Minembwe ndetse n'ahandi mu karere k'imisozi miremire hazwi nka Ho Plateau akaba yarasizeho General Yave akaba ari we ugiye gukurikirana ibyo bibazo bitandukanye kuri ubu rero hagaragaye impinduka zitandukanye aho Generale Yave na bagenzi be batangiye ibikorwa by'imishikirano twahamagaye umushefu ara mu Minembwe ngo atubwire iyi ntambwe yatangiye guterwa y'ibiganiro hirya no hino aho biri kuvuga yuko hari intumwa zoherejwe hirya no hino hatuye abapfu rero ababembe ndetse n'andi moko atuye muri Ho Plateau dore ko delegation menshi yagiye yaza gahura n'abanyamurenge gusa abantu benshi bakibaza impamvu zi delegation zitaja mu babatera ndetse n'ababanyaga n'ababafitiye imitungo yabo bikibazwaho cyane abantu benshi ntibabivugeho rumwe rero twahamagaye umushefu kugira ngo atubwire uko iyi gahunda yakozwe bizavuzwe yuko Chef Kitonga yamaganiye kure ibijanye n'imishikirano reka rero twumve Chef Ruvugwa twaganire abanza bonane n'abapfurero abaza nabo ndakubonana n'abanyamurenge urumva icyo ni cyo kifuzo kiba yari yakeneye gukora ngo abanyamurenge batatu bagabo bafite kabanza shaka abapfurero bujya no yikoze kubikora atuma abantu bamwe bagiye mu ibumba abandi bagiye mu rugezi abandi baza kugira gitongo ku muntu ashikeyo aranga aravuga ngo kiyoza ngo aje muri bakarita atagiye dushaka gituru iyo shefuriye ya gurupe ngo bamuhamagare ikindi ushaka batabwiye ikibe ngo baje kuyifi urumva ntiyoza ngo ni yemewe y'abagizi ba nabi aranga n'ubuyandwagaro wari uvuze ngo ninde wayoboye icyo gikorwa wasabye yuko bahera mu bapfurero ndetse n'ababembe ni General Major ureba marejo zone de defense amarejane yitwa ngo General Yave. None intumwa ari yoherejweyo na abaturage cyangwa na abasirikare abari boherejwe kureba Chef Gitonga. Ari yohereje abasirikare benshi bari bagiye ndetse mu bari baje n'itarapo bajira kuta bajana kumunyi ahantu ari ho antenne kugira ngo bahagire nk'icyicaro gikuru bagomba kwakira bava hirya no hino ariko bashize Gitonga arahakana aravuga ngo kiyose none bababwiye yuko hakurikira iki ntacyo batubwiye gikurikira urumva turenze ku ejo harantande nyinshi bamwe tutumira abapfurero bari batumiye ubundi bupfurero turi hano ngo ni segasesi butarahunze basa n'abamuhaye randevu ariko kandi ayo ntitwafashe nuko ngo ejo bazoga mu mikenke kugira ngo bahamagare abenzi bo mu gipupu nabo bahurire mu mikenke ariko ubundi abantu bibazaga impamvu izo delegasiyo ziza zikabonana namwe mwenye n'abanyamurenge ntizibonane n'abaturanyi banyu ibyo byo no kwereka ibitakorwaga no kwereka ibikozwe ubu nyine bemeze twahoraga tubwira delegasiyo ziza buri gihe twarazibwira tese muzamuza kutubona kuko mutaza mubona n'abanzi badutera kuri ubu mwebwe muzoshaka abanzi baza badutera kandi ubundi mwimiriye abantu kurenga hirya no hino kugira ngo baje mu bintu byabo mugende mubonane n'abafurero mubya muzogende mu hodetoyeri kugira ngo bashire n'ingabo mu bapfurero epfo hirya no hino kuko bishatse iyo babikora kuri none ntabamenye izo mpamvu ariko ni ikibazo zindi urumva karabuze turamenya ndende turamenya n'izo bagamije ko barakora izo tutaraba tuvugana nabo no kuvuga ngo mu byo babemereye cyangwa se mu kazi kabo batangiye ubu nyine icyo nicyo cya mbere iyo delegation ikoze gisa n'ikigaragaza impinduka kigaragaza impinduka yo kuko tutarabona ayandi madelegation ashakisha abapfurero ariko nyamara n'izo mpinduka ntizibona cyane uko zifite urumva tutabona uko ziganisha mu mahoro cyane urumva bagumye no kwisanga hirya no hino batubwira ngo bari abahungu bo mu rujijo gukorera gute
kera kwaje twahagari n'ibyo byose kaza tuzi namwe izo mwamukora none twabaje zo kugira ikiganiro cyo kwashinda ko bagira ikiganiro tukamenya ko bagiye kuzana kwa frere tukabwira niteguye tuma tuganira nabo kumva ko baraje kubabwira batazi iso twasaba kuba tuganire nabo. Chef ubundi ko muraje kuganira nabo kandi ari aba chef bagenzi banyu mubona byotanga iki kubera iki abafite intwaro atari bo baganirizwa chef turagushimiye cyane ubwandi makuru turaza kuyumva ariko hagati aho gitonga yanze kuganira n'abanyamurenge urumva gitongo niwe dufitanye ikibazo urumva turi mu grupe naye grupe bari yari yagize ibibazo urumva retwe yanze ko tuganira yavuze ngo tuyoza kuganirira ahantu hatari chef yiye grupe naye ariko ukabona nizo yanze kuza kuganira natwe kandi cyane twumva abasirikari nanone sibo bagira ikiganiro cyane sibo n'abasirikari twicyifuza kiyobyaza kubabona guverineri izo nizo twumva avuga ariko cyane cyane izo yanditse ni ukuvuga ngo ataza muri eneyo izirimo abagizi ba nabi basambiye. Chef turagushimiye rero kuri aya makuru muduhaye kandi turizera yuko mukomeza gukora uko mushoboye kugira ngo amahoro abashe kugaruka mu karere kanyu turabashimiye cyane chef. Ngaho rero nshuti bakunzi ba Radio TV Umurage murabyimviye nyuma y'uruzinduko rw'abayobozi b'igihugu cha Congo bagiye bagirira muri komine ya Minembwe abayobozi batandukanye bo mu nzego zo hejuru bafata ibyemezo abantu benshi ntibagiye babivugaho rumwe bamwe bagiye babona yuko n'amahanga kabona yuko ari byiza kuba abayobozi babashije kuja gutanga mpore ku baturage b'abanyamurenge bishwe bari gukorerwa genocide ndetse bakanyagwa ibyabo abantu benshi cyane cyane abanyamurenge n'abandi bareba kure bakabona yuko ari ukurangaza amahanga kubera yuko abayobozi iyo bahageze nta kintu na kimwe bashobora gukora usibye kubaza abaturage ngo nibababwire ibibazo bahuye nabyo ndetse nta namporo bashobora kubaha ntabwo bashobora kubagemurira dore ko haganditse impunzi nyinshi cyane zageze ziva mu bice bitandukanye abanyamurenge bamwe na bamwe bakabona ko ari ukurangaza amahanga kwerekana yuko bahageze bagiye kumva abaturage bahamagara n'abaturage bakaza ku bwinshi bakabatega amatwi ariko bakibaza impamvu aba bayobozi bose bataja n'ahandi mu bice bitandukanye irurenge n'ahandi haturuka ibitero biza gutera abanyamurenge no kubica bakibaza impamvu batajayo ariko ubu nyine twavuga ngo nyuma yaho umuyobozi mukuru w'ingabo za Congo agiri uruzinduko mu Minembwe biragaragara yuko abo yasize batangiye gukora ibiganiro abantu bakibaza ngo se ibi biganiro batangiye uko abanyamurenge bagiye babisaba kenshi ese byaba ari ibiganiro biganisha ku mahoro ese byaba noneho bagiye kurangiza intambara bakabasha kuganira n'impande zose kubera ko abenshi basesenguzi twagiye tuganira bagerageza kugaragaza ishusho yo gusurwa cyane abanyamurenge ukuntu basurwaga cyane byasaga nk'aho hari bamwe banavuga ati birasa nk'aho abanyamurenge aribo bari mu makosa birasa nk'aho bereka amahanga yuko bari kuja kunegosia n'abanyamurenge kugira ibyo babasaba kugira ngo intambara irangi aho ni ku ruhande rumwe abasesenguzi bamwe bagiye bavuga bakavuga ngo byaba byiza baganiriye n'amoko yose bakareka gusa kuza hariya hari abanyamurenge ahakambitse impunzi z'abanyamurenge ariko kuri ubu nkuko tubyumvishe chef abivuze nuko batangiye kuganira n'ayandi moko ndetse n'abashefu batandukanye za gipupu irurenge ndetse n'ahandi hava ibitero bya mayimayi biza gukora genocide muri komine ya Minembwe ndetse no mu bindi bice bitandukanye rero busesenguzi ni byinshi nawe ufite ukubyumva ariko turakurikirana twese amakuru tuzagenda tubona ibivamo. Iyi ni Radio TV Umurage mwari kumwe na Oze Ruhumuriza.
kwimbabwire igiri ku mutima wanje ubumwe urukundo ishaka ubutwari nibirangwe muri mwe twirinda gutatira igihango cy'abakurambere kubaka igihugu cyatuzaye